umugore si uw'amabuno ageze iyo, si amabere n'ikimero, uzite kuri ibi. Izi ni impanuro. Mwana wanjye dore urakuze kandi nanjye ndabibona, ariko reka nkubwire nawe untege amatwi. Ntuzahangayikishwe n'ingano y'ikibuno cyangwa amabere y'umugore, ahubwo uzite ku ngano y'umutima ndetse n'ubwenge. Uzite ku buryo agukunda, kuko nyuma y'imyaka 5 cyangwa 10 bitazaba bikiri uburyo amabere yagaragara cyangwa ikibuno cye. Nk'uko ubibona, mama wawe ubu afite inyuma habaye nk'aho urubaho. Amabere nayo yarakururutse, ndavuga ko yaguye, ariko turacyashima, ndacyamukunda kandi nawe aracyankunda. Uzitondere umugore ukunda amafaranga, ndavuga wa mugore uhora buri gihe avuga ibijyanye n'umusatsi we, imyenda, inkweto, ibikapu, imyambaro y'indani, ndetse ntasize n'ibirungo, ukunda kwita make-up. Urugo ntirwubakira kuri ibyo bintu, nta birungo by'isura, nta myenda, nta nkweto, ndetse n'utwenda tw'imbere, urugo nyarwo rurakomeza rukabaho, ariko nta rukundo, urugo ntirwabaho. Igihe nshyingirwa mama wawe, sinari mfite imodoka cyangwa se inzu yanjye bwite, ndetse sinari naraminuje pe, ariko nari mfite inzozi, kandi mama wawe yaranshyigikiraga akanabyishimira. Mwana wanjye, umugore udashyigikira ibitekerezo byawe kandi ngo aha agaciro inzozi zawe, uwo ntakwiye n'umunota wo kumutekerezaho. Hari abakobwa hanze aha babona inzozi zawe kukurusha, babona ahazaza hawe kukurusha, uzaba uri umunyamahirwe nubona umwe muri abo. Mwana wanjye, fungura amatwi wumve neza. Hari umugore ukwiye kwirinda kandi ukagendera kure. Ntuzigere ukora ikosa ryo gushaka uyu mugore cyangwa se uzabyicuze nyuma. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Ndavuga umugore uhora afite ikintu kibi cyo kuvuga ku bantu bose abonye cyangwa yumvise. Ukibona umugore umeze uko, uzahungire kure. Noneho kandi rero, umugore mububaho mu buzima ni umugore uhora akugondoza kuri buri kimwe, ati waguze ibi kandi wari kugura biriya, kandi ngo wakoze ibi wagakoze biriya, uyu we uzamujye kure. Abagore bose bakunda kuvuga, ariko wa wundi uvuga amasaha abiri akumva iminota ibiri, we ni igisasu, uzamenya ubwenge. Uzitondere umufasha we n'iryarya. Umugore ukuryarya ntabwo agoranye kumumenya rwose. Ahora yigize uzi buri kimwe ku bintu byose. Ahora yiyoberanya wowe, icyo ufite gukora ni ugufunga amaso yawe, ugafungura umutima, ubundi ukamenya uyu mugore. Nta mugore w'intungane nk'uko nta muntu w'intungane. Ariko nubona ugushyigikira kandi akakubaha, utitekerezaho ahubwo uba mu bitekerezo bye n'iyo mwaba mutari kumwe, uyu ntazagucike. Ntuzemere ko ikiganza cye kiva mu cyawe. Wibuke, ntuzigere uba wa mugabo wigize akari akajya he, dore ndaguhanuye. Nugira umugore mwiza ariko ukaba umugabo mubi, urugo rwanyu ntiruzamara kabiri. Sinzaguhitiramo umugeni, ariko uzibuke inama zanjye mu mahitamo uzagira. Nubona uwo washimye, uzamuzane mu rugo nk'ababyeyi tubaha umugisha. Nkwifurije kuzagira umugore uzakuzamura, si uzaguhenura. Nivuga Ngingo TV, njye ndi Isaac Ishimwe.